Yes, reka mfate no mwanya nongere nshimire mu mwese mwa mukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates boneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu ari nako kandi mboneraho gukomeza kubifuriza Noheli nziza ndetse n'umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2021 twihuse cyane rero ni mu kanya kashize nahoze mbagezaho ibijyanye n'imyanzuro yafatiwe mu nama idasanzwe yateranye ku munsi w'ejo tariki 14 ukuboza 2020 ariko kandi nabasezeranije ko turaza gukomeza turebera hamwe n'andi makuru arebana n'iyo myanzuro usibye rero niyagarukaga ku cyorezo cya coronavirus dore ko hari n'indi itandukanye yafatiwe muri iriya nama idasanzwe ya minisitiri hari nko gushyira mu myanya abayobozi dore ko rero witwa Tom Close cyangwa se Dr. Muyango Thomas yari kuyamenyekanye cyane mu muziki nka Tom Close nyakwa Perezida Paul Kagame akaba yamuzamuye mu ntera turaza kurebera hamwe rero uko byose byari byifashe ureba hasi handitse subscribe kugira ngo ugikomeza kubana natwe no mu yandi makuru atandukanye Uyu ni Dr. Muyombo Thomas wamenyekanye mu muziki nka Tom Close yazamuye mu ntera agirwa umuyobozi w'ishami rishinzwe gutanga amaraso mu gihugu ribarizwa mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima Inama y'abaminisitiri yateranye kuri uyu wa 14 ukuboza 2020 yafashe imyanzuro itandukanye ku ngamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 maze inashyira mu myanya abayobozi banyuranye Ni muri abo rero harimo Dr. Muyango Thomas wagizwe umuyobozi w'ishami rishinzwe gutanga amaraso mu gihugu ni mu kigo cy'igihugu rero cy'ubuzima RBC ni muri ibi byemezo kandi handitse ko uwahawe izo nshingano ari Dr. Thomas Muyombano gusa amakuru yizewe atugeraho ubu ngubu nuko kuri iryo zina habayeho kwibeshya aho kwandika Muyombo hakandikwa Muyombano gusa bigomba gukosorwa Dr. Muyombo yahawe uyu mwanya ni nyuma yuko rero wari usanzwemo ndetse yari n'umuyobozi we Dr. Swayibo Kayitare ahinduriwe imirimo maze akagirwa umuyobozi wa serivisi zishinzwe ibizamini ni ukuvuga serivisi zirimo iza laboratwari cyangwa se Head of Biomedical Service Department uko kuzamurwa mu ntera rero kwa Tom Close nkwibutse ko kubaye nyuma y'umwaka umwe n'amezi umunani agizwe umuyobozi w'ikigo gishinzwe gutanga amaraso ishami rya Kigali umwanya rero yahawe muri mata umwaka ushize 2019 ni kuva rero muri Kanama 2015 Tom Close ni umukozi w'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC ishami rishinzwe gutanga amaraso akaba kandi yarashinzwe ibikorwa byo gushaka abatanga amaraso bashya bujuje ubuziranenge no kongera umubare w'abayatanze bakongera kuyatanga ni muri Gashyana riho mwaka 2017 Tom Close yari yaratorewe kuba perezida w'ihuriro nyafurika rishinzwe ibyo gutanga amaraso mu bihugu 13 biri mu gace k'uburasirazuba bwa Afrika Dr. Muyombo Thomas yatangiye gukora mu kigo cy'igihugu gishinzwe ibijyanye n'amaraso avuye mu bitaro bya polisi ku Kacyiru aho rero yakoraga nk'umuganga w'indwara z'abana kayi nguko rero ariko tukivuga ku bijyanye n'ino nama idasanzwe yabaye ku munsi w'ejo y'abaminisitiri ndakwibutsa ko harimo n'umwanzuro wo guhagarika inama y'umushyikirano yari iteganyijwe kuba rwose vuba aha cyane rero iyo nama ikaba yarasimbujwe ikiganiro nyakubahwa Perezida Paul Kagame azagirana n'abaturage b'igihugu cy'u Rwanda abayobozi ndetse n'abanyamakuru n'ubundi akababwira uko igihugu gihagaze muri rusange niyo makuru tugiye gukomeza rero dukurikira gatanu kuri gatanu njye mu kanya turakomeza kubana no mu yandi makuru Mu Rwanda inama y'igihugu y'umushyikirano yari itegekanijwe gutangura ku munsi wa gatatu w'indwi yasibishijwe igihutihuti amakuru yaturutse mu bushikiranganje bw'ubutegetsi bw'igihugu mbere n'ayo abantu bari batumiwe yemeza ko iyo nama yasibishijwe asumta kabuye dufitiye inkuru y'idonido
Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere nibwo byari biteganijwe ko kuri Petit Stade Remera hari hateganijwe ko abazitabiriye inama batangira gupimwa icyorezo cya COVID-19. Hari hashize iminsi mike bitangajwe ko iyi inama izabera muri Kigali Convention Center ikitabirwa n'abantu 500 aho kuba barenga 2000 nk'uko byari bisanzwe. Nta bisobanuro byatanzwe by'igihe izongera gusubukurirwa cyangwa se nibihagaze burundu muri uyu mwaka. Gusa muri iki cyumweru abayobozi barimo Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, Minisitiri w'Ubucuruzi na Minisitiri w'Ubuzima bagaragaje impungenge batewe n'ubwiyongere bwa COVID-19. Mu mezi 13 ishize mu gihugu hamaze kwandura abantu 678, mu gihe bamaze gupfa ari 6. Ni umubare munini ugereranije n'uko ubwandu bwari bumeze mu minsi ishize. Hari byinshi abaturage bashobora guhomba kubera isubikwa ry'iyi nama, cyane cyane inama y'umushyikirano yajyaga ivugirwamo ibibazo binyuranye by'abaturage kandi bigahabwa ibisubizo. Bwana Sekanyange Jean Leonard uhagarariye impuzamiryango iharanira uburenganzira bwa muntu CRADO yabibwiye Ijwi ry'Amerika. Gusubika inama muri igihugu y'umushyikirano harimo igihombo ku baturage, kuko ni ibintu byabimaze kuba umuco ko buri mwaka abaturage bakurikira inama muri igihugu y'umushyikirano, kuko babizeye neza ko hari ibintu byinshi biri buganirwemo, hari ibibazo biri bubarizwemo, ndetse hari n'ibisubizo biri buboneke bitewe yenda n'ibibazo bimwe na bimwe biba bitarahawe umurongo n'inzego zitandukanye cyangwa se bitarakemuwe n'inzego zitandukanye. Bivuze ko abaturage muri rusange baba bategereje n'amatsiko menshi kumenya ngo ni ibihe bishyashya muri politiki y'igihugu cyacu birimo bitegurwa, kuko muzi ko ari naho n'umukuru w'igihugu ageze ijambo nyamukuru ku baturage, kandi n'abaturage nabo bakabona ijambo. Ntabwo biba kenshi nkaho abaturage bari mu gihugu n'abari hanze y'igihugu bahabwa umwanya wo kuganira na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Sekanyange asobanura ko hari ibibazo basanganaga abaturage muri iki gihe bari biteze ko bizahabwa umurongo muri iyi nama y'umushyikirano iyoborwa n'umukuru w'igihugu. Ikintu abaturage bashobora kuzagarukaho ni ikijyanye nk'uko bisanzwe n'uburezi, cyane cyane ku barimu. Ubona ko nubwo se mu minsi ishize babongereye 10% ku mushahara, ariko byagaragara ko abarimu bakiri inyuma rwose mu bijyanye n'umushahara mu bandi bakozi ba leta barimu bari bakiri hasi. Ikindi cyari kuzavugwa byanze bikunze ni ingamba zo kwirinda COVID. Ibiciro by'ubutaka aho ubona byikubye cyane bishobora kuba ndetse binarenga n'ubushobozi bw'abaturage. Aho usanga umuturage inzu ye yiyubakiye atuyemo n'umuryango we ashobora kuzananirwa kuyisorera, ashobora kuba yarayubatse afite ubushobozi, ariko uyu munsi ubushobozi bukaba bwagiye bugabanuka, kuko murabizi turakura, umuntu aba ari mu kazi ukagenda usaza ujya muri pansiyo. Rero ubone ko ibiciro by'ubutaka byarazamutse cyane uyu mwaka bibangamiye ndetse n'abaturage. Mu gihe inama yabisubitswe burundu, abacuruzi baremeza ko baba bahuye n'igihombo, kuko nk'abafite amahoteli bari basanzwe bungukira mu nama nk'izi zihuza abantu benshi. Bwana Nsengiyumva ahagarariye urwego rw'abafite amahoteli mu Rwanda. Ntabwo aba ari inkuru nziza kuko ku rwego rwacu iyo konsumasiyo uyu munsi iburijwemo igihombo cyo ntabwo wavuga ngo cyabura cyumba cy'inama. Hari ibyo bagombaga kurya, ibyo nibyo navuga ko mu by'ukuri hazaza mu icyo gihe. Turavuga ati twe rwose uyu mwaka twabonye ntabwo dushaka kuwutekerezaho, ahubwo turareba imbere. Inama y'igihugu y'umushyikirano yari iteganijwe kuri iyi nshuro yari kuzaba mu buryo butandukanye n'ubusanzwe, aho abantu bake bari kuzaba bari i Kigali Convention Center, abandi bari kuri site zitandukanye mu gihugu nk'iya Karongi, Nyaruguru, Kirehe, Gicumbi, hakiyongeraho n'indi yari kuzaba iri mu Ntare Arena. Mu nama yahuzaga urubyiruko rugera kuri 500 rw'imbere mu gihugu n'urwaturutse mu mahanga. Isubikwa ry'iyi nama riraca amarenga y'ingamba zikomeye zishobora gufatirwa mu nama y'abaminisitiri iteganijwe kuba kuri uyu wa mbere, ishobora kwigirwamo izindi ngamba zigamije gukumira ubwandu bw'icyorezo cya COVID-19 bukomeje gufata indi ntera. Asumta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali.